umugambi unyibutsa amasunzu yabeza mu Rwanda gana mu Rukari aho babarizwa ndazungurutse mbuze n'umwe abari n'urukundo ndi mu kabari umuco nyarwanda abari n'ubutwari ndi mu kabari bereka nyarwanda wabonye iyo ngubi umucozi w'ibwami wakundwaga cyane bati uwo musaza yemwe mwibagirwe ntakiriho yiciwe impanga oya ntakivugwa yaguye mu yamanga binyagamunda fata iyo mu cyambu banda bakebuye yego umushakamba baturamenye ntubaze ibyiwe yajyanywe mu nama ntaragaruka yajyanye n'amanzi kagengukana mu isi bajyanywe aramagana ntibagarutse bajyanywe bashorewe ntibagarutse. radiyo televiziyo ubwiyunge uyu munsi ku wa gatandatu ku itariki 20 z'ukwezi kwa kabiri mu 2021 muri kumwe na Hategekimana Feliciane na Madamu Chantal Mutega. Madamu Chantal Mutega wasuhuza abakunzi ba radiyo televiziyo ubwiyunge ndetse n'umutumirwa wacu twamuha ikaze muri studio za radiyo ubwiyunge. Ndagushuje wowe Felicien duhuriye muri studio za radiyo televiziyo ubwiyunge, abasuhuje abatekinisiye bose bari kudufasha gutuma iki kiganiro no kugeza ku bakunzi bacu nabo mu Kinyarwanda bose, cyane cyane nsuhuje umutumirwa wacu w'Imena Secrétaire Général wa CNRD FLN Dr Innocent Biruka. Ndagusuhuje ngo haye ikaze wasuhuza abatwumva. Urakoze cyane Madamu Mutega, ndagushimiye, nshimiye na mugenzi wawe Feliciane Hategekimana, nshimiye na equipe technique akazi mukora mwigisha abanyarwanda, mwumuriza abanyarwanda, mufasha gusobanukirwa abanyarwanda ibirimo biba. Ndaramutsa abanyarwanda bose aho bari, ndaramutsa intarumikwa zose aho ziri mu birindiro, ndaramutsa n'abakunzi bacu n'abadukurikiye. Ndifuza ko tugira ikiganiro cyiza. Murakoze. Turagushimiye Dr Innocent Biruka kuba twongere kubana kuri uyu mugoroba. Nanjye ndagusuhuje kwifuriza amahoro y'Imana. Ndasuhuza n'abakunzi ba radiyo televiziyo ubwiyunge bose n'abanyarwanda bose muri rusange. Inkuru nyamukuru yo tugiye kuganiraho Dr Innocent Biruka, ushize twavuze ku ifatwa rya Madamu Idamange Yvonne Iryamugwiza, akarengane yakorewe kubera ko avuga ukuri ku bibera mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Hari ukuri kuri mu gihugu cy'u Rwanda, leta y'agatsiko, leta ya FPR Inkotanyi idashaka ko bivugwa. Uyu munsi bakaba baramujyanye ahantu, tukaba tunatewe n'impungenge nuko bavuga ko ngo bazamujyana kwa muganga. Twabivuzeho ubushize ariko bityo wabivuzemo. Tukaba dufite impungenge ko bashobora kuzagenda bakamutera ibiti nk'ibyo bateye barakinda. Kuki iyi leta y'agatsiko ya FPR Inkotanyi idashobora gutega amatwi ngo yumve icyifuzo cy'abanyarwanda, gutegereza isubize ibibazo abanyarwanda bashaka ko ibahe ibisubizo byabo, cyangwa icyo abanyarwanda bifuza iyi leta ibiterwa n'iki? Dr Innocent Biruka, ubwo turasubiza. Urakoze Feliciane Hategekimana, urakoze. Nk'uko bivuze baramujyanye iminsi igiye kuba 3, ariko ikihangayitse, igitera amakenga, giteye gishyika, nuko bisa nkaho byacwekereye
ntabwo ibitangazamakuru byo mu Rwanda birimo bimuvuga ngo bivuge uko yaramutse, ngo bivuge niba hari abamubonye, reka da. Cyakora nakomeje kubona ibinyamakuru bimwe byo mu mahanga bimuvugaho na za tweet zimwe na zimwe zibutsa yuko ari umuntu w'umativiste wafashwe, ariko birahangayitse ko mu Rwanda ibinyamakuru byo mu Rwanda ubwabyo bitongeye kumuvugaho. Biravuga iki? Icyo bisobanura ni ukuvuga ko ofisiye Roma yajyanywe kuri komisariya de polisi y'i Remera, afite n'igereza y'i Remera, ariko gereza idasanzwe, ntabwo ari gereza witaweho, ni gereza umuntu aba ari mu byuma. Bivugwa yuko aho hantu haba hari abantu b'inzobere mu kubabaza umubiri no kubabaza roho, baba bafite umuntu w'imfungwa ugishyushye ukiri mushya, agifite na roho ye itaramenyera gufatwa, urumva bari umuntu ugishyushye, ni nk'icyuma gishyushye bavanye mu muriro, babasha kugihondaho inyundo bakagiha forume bashaka, bakagiha iforoma bashaka. Ubu rero nawe iyi minsi 2 n'igice igiye kuba 3 bamufite, ishobora kuba ndahamya ko ariyo minsi mibi yabayeho mu buzima bwe bwose. Bakoze uko bashoboye rero babuza itangazamakuru rye. Hari abantu b'abanyamakuru, mfite abanyamakuru bageze nko kuri bangahe tuvugana kandi banyongorera ibintu byinshi. Urumva abantu b'abanyamakuru, hari inzu i Kigali icyo bita Maison de la Presse, baba bajyamo buri gihe, harimo za ordinateri, bakaganira, bakayishangira iki, bakabwirana ibigezweho, bose bakura imodoka cyangwa bagatega za mapikipiki bajya gushaka izo nkuru zigezweho. Hano rero Kigali yakoze uko ishoboye ku buryo nta buryo ibaha bwo kugira ngo bongere kumenya n'akanunu kuri Idamange. Ni ukuvuga ko ubu ngubu ari mu nzara z'amashitani gusa, ari mu nzara z'amashitani. Baravuze bati uyu we arakomeye cyane, yerekanye ko afite umutwe ukomeye, afite wumvise ko n'umuntu uvuga yuko yatumwe n'Imana, kandi biragaragara ko yatumwe n'Imana. Afite mbese ingufu muri roho no mu mutwe n'ubwenge bwinshi. Hanyuma akagira noneho ingufu za mbere. Ikintu cya mbere cyananiye abanyarwanda ni ugutinyuka. Idamange ryamugwiza, aratinyutse kurusha, yewe mva ushobora no kumushyira n'imbere n'amabunda angana ate, akakubwiza 8 niko ateye. Buriya rero yabateye ikibazo no kujya bavuze bati tugomba kumwima abanyamakuru, tukamwima amahanga, tukamwima abakunzi be, tukamutekinika, yemwe tukamutekinika. Uzi ko ubu ngubu bashobora kuba bahise banamutera ibintu bakamusinziriza ku buryo azakanguka yahindutse. Bashobora kuba ari byo barimo. Ubwo rero ndagira ngo ngire radiyo televiziyo ubwiyunge mufashe, tubwire n'abindi bitangazamakuru n'abandi abanyamakuru n'abandi bagira neza bose bari ibintu byitwa human rights, bakomeze babaze kandi bibutse, bavuze bati Idamange rihe, yaramutse ate, arahumeka ate. Icyo nagira ngo rero ngo confirme nk'uko ukimbajije nuko nta makuru mashya afite. Kumva rero nta makuru mashya afite, ntashobora kubwira ngo muri amasaha 24 habaye iki n'iki, kandi ubu numva ari abantu babazi gutorotira no kujomba ibikwazi, barimo baramukuranwaho n'abandi bantu bazi gukora ibyo ngibyo by'iyozabwonko, barimo baramugendaho. Bashobora kuba banashatse n'abantu bo mu muryango we cyangwa b'inshuti ze, bakabababaza noneho bakabategeka kubafasha kumwoza ubwonko. Bashobora kuba ari byo barimo rero. Iyi minsi ya mbere ni mibi cyane, bakaba barimo babikora bategura noneho uburyo bamujyana Indera, noneho Indera bagasanga ibizamini bamukoresheje noneho birerekana ko kuko ari umuntu wagoramye, wacuramye roho, kandi aribo bamaze aya masaha yose bamucuramishije. Ni kubera iki nta makuru mashya dufite ya Idamange ibyamugwiza Yvonne? Ndabibaza Minisitiri Busingye Johnston, ni gute mwafata umuntu nk'uwo wabwiye amagambo abanyarwanda, amagambo akabashimisha, mukamumuranya iminsi 3 ntawe uza akanunu kose ko mwavuze ko ari Remera, kandi bashobora kuba atari ni Remera, ashobora ari ahandi hantu kure y'amaso na kure ya za radari zose. Korera ibyamfura bi, kandi tuzabibabaza, rubanda nyarwanda izabibabaza. Dr. Biruka uti Idamange ashobora kuba ari kure y'amaso, niho ari koko kure y'amaso, kure ya radari, bariho baramutoba, baramukoresha icyo bashaka. Ariko
kariya gatsiko uwabuze kuko ari agatsiko k'amabandi kitwaje intwaro yarabeshye oya ntiyabeshye n'ejo bundi ya examen periodique universelle yarateranye iravuga ibihugu mwabonye ibihugu bishinja u Rwanda iyicarubozo utsikamira abantu nta minsi ishize ariko bagize batya bagiye barahugutse bagiye gufata uriya mudamu Daniel bari bohereje abantu civil bashoboraga no kumwica ni nacyo bari bagize mwabonye ko bya binyamakuru byabo niba ari igihe banditse ko amaze kwiyahura ubwo nibyo bari bateganije birabapfana kuko basanze acanye ku maso kuko ikintu cyose yari yabyiteguye abarujitira afite n'abantu ba leta mwabonye ukuntu bari noneho abonye ngo bagiye kumwica nyine yihamagaza polisi nayo iraza baramufata none kariya agatsiko k'amabandi koko umuntu arazavuga bigeze he kuvuga kugeza n'aho umuntu wese avuga ati dore abanyarwanda turababaye abanyarwanda barababaye umuntu akiyekura ibye arimo ariko kubera urukundo afitiye abanyarwanda niwe munyarwanda koko ariko aho kugira ngo bamwegere bamubwire ati ni ibiki biragenze twakosora iki twakora iki ahubwo bohereza abantu bo kuza kumutera ubwoba ubwo nadaceceka kureka bamuha ibyo ashaka byose aceceke naceceka baramwica dogiteri biruka buriya ni igihugu nta mategeko mpuzamahanga ashobora kuvuga ati iki ntabwo ari igihugu simbizi sindi umunyamategeko ariko batubwiraho gatoya niba nta espoir y'uko hari ibyawe mpuzamahanga cyangwa ubutegetsi mpuzamahanga cyangwa convention bashobora kubabwira bati muhagarare donc burica humanité nta bubasha buriho bushobora kubabwira bati stop Dr. Biro. Urakoze madamu Mutega wenda sinzi ibyo nkubwira ari gushimisha kandi ntabwo hano nazana no kugushimisha nazana no kubwira uburyo isi ikora n'uburyo isi ihagaze n'uburyo ayo mategeko turimo tuvuga dushaka kwiyambaza uburyo akora nibyo koko amategeko mpuzamahanga yemerera umwenegihugu kuvuga icyo atekereza kandi akaba yanenga leta ibyo nibyo hari icyo bita Declaration Universelle des Droits de l'Homme mu kinyarwanda navuga itangazo mpuzamahanga ry'uburenganzira bwa muntu iyo Declaration Universelle des Droits de l'Homme iryo tangazo mpuzamahanga ryasinywe ku itariki ya 10 mu kwa 12 1948 i Decembre 48 Declaration Universelle des Droits de l'Homme ifite article ivuga yuko uburenganzira bw'ibitekerezo liberté d'expression n'uburenganzira bwo gutangaza ibyo utekereza ari uburenganzira ntayigayezwa hanyuma iyo Declaration Universelle des Droits de l'Homme yo ku itariki ya 10 kwa 12 ikurikirwa n'icyo bita Pacte International Relatif aux Droits Civils et Politiques ni ukuvuga ni urukomatanyo rw'amategeko mpuzamahanga areba uburenganzira bw'umwenegihugu cyane cyane muri politiki muri 1966 ari byo uwo munsi kuri iyo tariki hanasinywe icyo bita none mu gifaransa Pacte International Relatif aux droits économiques, sociaux et culturels ni ukuvuga uburenganzira mpuzamahanga mu byerekeye imibereho y'umuntu yifatire kwishyira hamwe no kwisanzura mu buzima bwa buri wese ayo mategeko mubwiye ni amategeko aremereye ku buryo nk'itegeko nshinga ry'u Rwanda irangashingiro no kuvuga kayambiri ritangaza ko ryubahiriza iryo tangazo mpuzamahanga ry'agateka ka muntu Declaration Universelle des Droits de l'Homme rigatangaza ko nanone ryubahiriza ibyo rizakora ryose itegeko nshinga ry'u Rwanda rizubahiriza mu ngingo zaryo zose no mikorere ya leta y'u Rwanda ayo mahame yo 1966 za Pacte International Relatif aux Droits Civils et Politiques na Pacte International Relatif aux Droits Économiques et Sociaux ni amategeko mpuzamahanga niyo shingiro y'amategeko menshi yagiye atorwa mu byerekeye organisation mu byerekeye kuorganiza imiryango kuorganiza imibereho y'abantu za association gushinga amashuri ayo mategeko ni umusingi ayo mategeko rero yemerera umuntu kuvuga icyo atekereza kandi umuntu akaba yanenga nimba hari igihugu cyo muri Afurika cyatangaje ko kizubahiriza 100% mu mategeko kandi igihugu cyo muri Afurika nanone mu nama mpuzamahanga zose
abajuriste n'intumwa n'abadiplomate bacyo baba bari mu matsinda arimo yandika ibyo bintu n'u Rwanda. U Rwanda reka mbabwire radiyo ubwiyo, u Rwanda muri Afurika yacu ruri ni kimwe mu bihugu bya mbere byanditse amategeko neza kandi bisa nkaho vrema bireba ni nka kwa kuno umuntu ni nka fotokopi y'ibyemezo n'amategeko mpuzamahanga rwose pe kabisa. Ariko mu Rwanda babikoze kugira ngo berekane ifoto nziza, berekane isura nziza, ni tekinika baba babikora bazi neza ko mu mategeko batazayubahiriza. Ni ukuvuga rero mu Rwanda ikibazo cya mbere hari amategeko yanditse atomoye, yanditse mu Gifaransa n'Icyongereza n'Ikinyarwanda. Rwose ufashe igazeti ya leta journal officiel ukareba nk'iyo pacte international relative aux droits civils et politiques, ukareba la liberté de la presse, ukareba la liberté d'association, ntacyo Ubufaransa bwavuga bubarusha, ntacyo Etats-Unis yavuga ibarusha. Amategeko yo mu Rwanda yanditse neza ariko ntibakurikiza. Aravuga ngo biriya ngo ni maonesho, ibyo kwereka wazungu. Kagame perezida w'u Rwanda yigeze kubyivugira ati hari n'amategeko yanditse n'amategeko yandi ko yarabyivugiye. Yaranavuze ngo abantu bahungabanya umutekano, yabivugiye i Nyabihu, ngo hari ubutabera ngo mpuzamahanga, ngo ubwo butabera ngo ariko twe tubafite n'ubutabera bundi. Ubutabera bundi rero ni ukwica. Urumva donc hari systeme bipolaire, hari systeme y'imbera byombi, hari systeme yanditse itomoye igendera ku ishusho mpuzamahanga, ariko hakaba noneho n'urukomatanyo rw'amategeko n'ibyemezo na za principe zitanditse akenshi bahana kuri Motorola, bagahana kuri Motorola. Ni ukuvuga ngo ubwo nka Secretary Major wa gendarmerie cyangwa wa Rume nk'umuntu ati Fanta atijya ku kiliziya ujye kuganiza abakirisitu, akamubwira gutyo muri rangaje zabo. Fanta wenda akaba ari nka Frank atijya ku kiliziya akaba ari nko kukimihurura kuganiza abakirisitu n'ukujya kuvanamo abantu bari muri gezamo akajya kubita, akamubwira ku buryo n'amabwiriza atanga kuri radiyo kuri Motorola atananditse, nta nibaruwa yanditse, ntaki, kandi akamuha amabwiriza agafata. Ku buryo leta y'u Rwanda n'abaminisitiri bashobora kuba bari mu nama, hari no mu minisitiri bagiye gusenyera cyangwa bagiye gusenyera umuvandimwe cyangwa bagiye gufata umugore ngo bamujyane, nawe akaza kubimenyera mu makuru atarabitse kandi yarari mu nama leta. Donc rero mu Rwanda hari icyo kintu, hari systeme yanditse hari n'itanditse. Amategeko arahari, amategeko yemera yuko nka biri damangi yagize byo gukritika. None se reka nkubwire, muri ubu Burayi cyangwa muri za leta ibinyamakuru bishinzwe ibinyamakuru bishinzwe kunenga leta, opposition ishinzwe kunenga leta, kuko leta ihindura imikorere kandi igahindura umuvuno kandi ikagira ibintu bizima ari uko hari abayinenze. Leta y'u Rwanda ntishaka abayinenga, amategeko arahari ateganya yuko ishobora kunengwa. None icyo wambaje bavuze utese nta nzego, wenda inzego mpuzamahanga umuntu yakwiyambaza zikamurengera. Ndakubwiye ni biragoye, kuko leta ibikora yitwaje article ya 2 y'iyo pacte nakwivuga yuko igihugu gifite sovereignty, igihugu kirigenga mu mbago zacyo, gishobora wenda kwica amategeko runaka ibindi bihugu bikagishyiraho igitutu, noneho kikavuga kiti reka kire ku munzani nisanga hari inyungu ushobora kuzahomba. Nubona nk'ukuntu turabigarukaho nitugera kuri iyo kibazo cya Rusesabagina, amahanga wari urimo uvuga byabaye muri Nations Unies, ibihugu byinshi bigashyiraho igitutu leta y'u Rwanda. Leta y'u Rwanda rero, leta y'inkotanyi ishobora kuvuga iti nidukomeza dutya hari inyungu nyinshi tugahomba, reka turekure uriya muntu, wenda tuzanamuhiga tumwice ku bundi buryo tutamunyirije mu nkiko. Ahantu buriya Rusesabagina ari umurame, yabereye umurame nuko akiriho yagiye mu rukiko. Iyo aza kuba atari umurame, kuriya bamukidinapye bamufashe bakamushimuta bakamusinziriza, bashobora no kumutera umuti akagwa no mu ndege, ku buryo bashobora no guhakana ko bari bamubonye. Rusesabagina ni umurame kuko akiriho, Sankara Karikiste ni umurame kuko akiriho, bashobora kuba barabishe. Ariko ndagira ngo mbwire yuko ibyo bakora byose babikora bitwaje ihame mpuzamahanga ry'ubwigenge bwa buri gihugu mu mbago zacyo. Noneho ushobora kuvuga utese uti human right, okay, human right ishobora kuvuza igihe abahanda
ariko abategetsi b'u Rwanda bavuga bati okay twabumvise birababaje tuzabikora neza tuzamuha uburyo bwo kwiregura ariko mureke imanza zacu zikore. No muri principe no mu mahame agenga ubutabera mpuzamahanga harimo ihame rivuga ngo igihugu kirebwa n'ikibazo nicyo kigomba guca urubanza bwa mbere, icyo gifite ubuzare bwo guca urubanza bwa mbere no kubanisha abantu bari muri iyo dosiye, noneho cyaba kitabishoboye cyangwa kitabishaka inkiko mpuzamahanga zikabona kuba zafata koni. Ni ukuvuga bwa mbere na mbere igihugu kirebwa n'ikibazo cyangwa uwo munyabyaha cyangwa ushinzwe ibyaha cyangwa urebwa n'amadosiye n'aya avukamo nicyo gifite ubuzare, cyo gifite priorite mu kureba iyo dosiye. Noneho cyagaragaza ko kidashaka kubikora cyangwa kirimo kibikora nabi ku buryo notoire, ku buryo bugaragara cyane, cyangwa kitabishoboye cyangwa kitabishaka, noneho inkiko mpuzamahanga. Ni ukuvuga rero aho bigoreye rero n'uko u Rwanda ubu ngubu rurihisha inyuma y'iryo hame ry'ubudahangarwa. Ubudahangarwa la souveraineté y'igihugu gifite ubudahangarwa ku madosiye ashobora kukireba areba n'umutekano wacyo n'abavuka Rwanda. Bakavuga rero bati Rusesabagina ni ibi n'ibi tugomba kumuca urubanza kuko ibyo ashinjwa bikoreye abanyarwanda kandi nawe ni n'umunyarwanda. None induru zikavuga ariko bakavuga bati turabyumva ariko dufite ububasha kuko umuca urubanza. Reka warugiye mu gihe cyumba wese umunyarwanda yarabisobanuye ati ngiye sindi umunyarwanda. Yaranantangaje ko mugenzi we nawe mugenzi wacu ari byo Karexte Sankara asa nk'uwamuvuguruje ko yaravuze ati birantangaje kubona Bwana Rusesabagina yihakana ubunyarwanda, birantangaje yenda turakigeraho nitugera kuri iyo dosiye. Ubunyarwanda mu by'ukuri Rusesabagina ni umunyarwanda mu mavuko ye, ariko kuri iyi saha si umunyarwanda kuko kuva mu mwaka w'2000 yabonye ubwenegihugu bw'Ububiligi, kandi amategeko agenga itangwa ry'ubwenegihugu mu Bubiligi avuga yuko udashobora gufata ubwenegihugu bw'Ububiligi ngo ugumane ubwenegihugu bundi wazanye, nta mbangikane bwemera. Hari ibihugu byemera icyo bita double nationalité, ushobora gufata ubwenegihugu iki gihugu ukagumana n'ubundi bwenegihugu, ariko mu Bubiligi ho si uko bimeze. Nigeze gukurikira nk'ikibazo kigeze kuvuka kiranavugwa cy'umuntu witwa Nduhungirehe Olivier wagiye kuba ambasaderi w'u Rwanda mu Bubiligi, ndakeka ko ari muri 2016. Agiye kuba ambasaderi, yarasanzwe ari umujyanama muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga mu Rwanda, ariko ajyayo yari yaratashe mu Rwanda yarafite ubwenegihugu bw'Ububiligi. Nubwo yarafite ubwenegihugu bw'Ububiligi, ni ukuvuga bivuga ko yari yarahawe ubwenegihugu bw'Ububiligi atari umunyarwanda, ubunyarwanda yaburetse. Noneho atagukora mu Rwanda ko mu Rwanda ho double nationalité baremera ko bari Kagame bose bafite izindi za nationalité américaine, ugandaise, belge etc. Bose bafite za double nationalité, hari n'abafite za nationalité passport nk'enye barazifite. Ibyatangaje rero uburyo Olivier Nduhungirehe mwene Nduhungirehe yava mu Rwanda akajya mu Bubiligi, yari afite ubwenegihugu none akajya mu Bubiligi agiye kuba ambasaderi w'u Rwanda mu Bubiligi, bivuga ko ari umunyarwanda par excellence. Haje rero n'ikibazo rero d'ordre juridique, bavuga bati bite uyu nguyu ashobora kujya kuba ambasaderi w'u Rwanda mu Bubiligi gute kandi yari afite nationalité y'Ububiligi. Bati birasaba noneho yuko soit avuga ko asezeye kuri nationalité y'Ububiligi, kandi ntabwo nzi neza kuko itegeko sindifite hano, sinzi neza nimba no kwanga kwihakana nationalité y'Ububiligi byemeye ko hari ibihugu bivuga yuko udashobora kwihakana ubwenegihugu bwacu, hakaba n'ibihugu bivuga ko udashobora kwa ubwenegihugu bwabyo ufite ubundi bwenegihugu bw'igihugu uturutsemo. Ariko icyo gihe habaye ikintu cyo kugongana. Rero icyo navuga ni uko Ububiligi ntushobora gufata ubwenegihugu bwabyo ngo ugumane ubwenegihugu bw'igihugu uvuyemo. Ubwo Rusesabagina yababwiye ati yewe ati nahunze igihugu ibyo ari byose mbitaye, nta muvandimwe ntaki, ati njya mu muhanda ndingiza amahirwe Imana itegeka ko nguma kubaho, kandi noneho nzaguhura n'igihugu cyitwa Ububiligi kiri mu bwenegihugu, ariko kirazira gufata ubwenegihugu bw'Ububiligi ngo ugumane ubwenegihugu bw'igihugu wavuyemo. Ati nubwo mu Kinyarwanda nk'icyanyu kidakiza, ariko jyewe mu ntware neza
nta n'ububasha mufite kukumburanisha ati vara nibyo rero barimo babona. Ariko rero natangajwe n'ukuntu Sankara yamuvugururira akavuga ati niki. Bigaragara rero ko Sankara Karagisi nawe bamaze igihe bamugaraguza hagati kuri roho ye kugira ngo azashinje. Turabigarukaho ni mu mwanya turebe ingaruka n'ikigamijwe muri ririya huza y'amadosiye, jonction d'instance, guhuza dosiye ya Sankara na bagenzi be ukayihuza na dosiye ya Rusesabagina. Ufashwe ejo bundi ku buryo wumva niyo bahamagara ya dosiye number 1 bahamagara bwa mbere Sankara, nubwo ko Sankara ni nk'ari upatro wa Rusesabagina, kandi Sankara Herman n'abariya bose babahuje na Rusesabagina kugira ngo bamushinje. None ibyo babashinjaga byose bayimushyireho banabizeza ko bazabarekura. Turabigarukaho, ariko ndabona rimwe bibagora, rimwe birabaga ko Rusesabagina nta buryo bashobora kumugumisha hariya, rimwe birabayobera. Amategeko arimo arabagonga, bakoze ibyo bashoboye bamubuza abavoka b'Abanyamerika, abavoka mpuzamahanga. Yari yashatse nk'umwavoka w'igikonyezi witwa Vincent Luque w'Umubirigi, baranga bagakwajyayo, ariko Gatera Gashabana arimo arabikora, abavoka be barimo barabikora neza ku buryo bugaragara, ku buryo ndakeka ko bizaba ngombwa yuko bemera ko ajya kubanira mu Bubiligi. Birashoboka ko ajya kuba mu Bubiligi, noneho byonyine nibemera yuko atandukana na bariya bandi. Abantu urubanza rurimo abantu 21 we na Sankara n'abantu 19 bandi uhereye kuri Herman. Abo bose kandi bafite misi imwe yo gushinja Rusesabagina, bakavuga ko ibyo bakoraga byose ari we wabaga yayibatumye, anayibahembera, bizeza n'ibindi. Abuciye mu ijambo ubwo ntibishinja, ubwo surabona bo Rusesabagina ejo bundi wenda wafite wa mugani wa padiri ati bafashe ingwe bagira ngo ni injangwe, wejo bundi bazayigendeye mu Bubiligi wagiye gukurikiranwayo. Bariya ba Sankara bo barumva bo bazahabwa ibyo basezeranijwe cyangwa bazarekurwa, cyangwa njye mbona bishyiramo nabo bajya gushinja Rusesabagina. Bariyamba ba Sankara ntubarenganye, sibo nabo sibo babikora, nabo ntabwo ari bo babikora. Sankara bamujyanye mu kintu cy'umukino wo kwishahura, umbabarira umubyeyi, reka iryo jambo rinyemerera rivuga ari umukino wo kwishahura, wo gukinagaza, wo gusiribanga proje y'Abanyarwanda y'impinduramatwara y'Abanyarwanda yari yaritangiye MRCD, kuko Sankara niwe washinze RRM na bagenzi be, noneho RRM yizaga muri MRCD. Ubu rero ikintu bamaze iminsi rero bamugaraguza hagati, bamukora icyo kintu cya brainwashing, cya lavage de cerveau, cyo kumwoza ubwonko, no kumubwira ngo wowe uri umwana w'umututsi w'umucikacumu, ngo none ngo ziriya ntera hamwe n'umutware wazo witwa Rusesabagina ngo baje kugukoresha bakugira umututsi de service, ngo kugira ngo bafatire ijambo uvuge ibyo bo bazi neza ko babivuze nta wabumva. Ngo rero wowe yihakane wowe tuzana kuri kurutahe, tuzana guha n'akazi keza no muri na leta ishobora kuzayijyamo. Wana nicyo bamubwira. Ariko nkabazi neza ko Sankara ndamuzi. Sankara ni umukunda Rwanda igiti, nta muntu yanga, nta mutu, nta mututsi, nta mutwa. Sankara akunda umunyarwanda. Sankara ni Idamange, Sankara ni Kizito, ni bamwe. Sankara we yanze akarengana, arwaye indwara yitwa akarengane mu Banyarwanda. Iyo ndwara niyo yamushegeshe. Baramubwira rero bati rero wowe uba umututsi de service, interahamwe, shefu w'interahamwe Rusesabagina, ibyo yakwemereye tuzaguha ibikubye inshuro 100 ibyo yakwemereye, ariko mushinje. Noneho Sankara akavuga ati yewe hagati yo gupfa no kubaho reka mpitemo kubaho, kandi nabambaye umuswa shatse kumuveba ko yahisemo kubaho aho gupfa. Na Yezu ku musaraba, umwana w'Imana ku musaraba, araho yageze aravuga ati ko Mana wakugije y'inkongoro itigera, kandi yarazi neza ko yagiye ku isi agiye gupfira abantu. Ariko urupfu rugiye kuza nawe yagize akantu kakoba, aravuga ati Mana wangije y'inkongoro. Urumva, turagushimira ibisobanuro uri kuduha kandi birumvikana. None se
ukiri kuri icyo kibazo cya Sankara ndetse n'abandi bose bagenda bafatwa na leta y'agatsiko, cyane cyane nkuriya mubare twakuye hano mu Rwanda, hafi ya bose barashimuswe babageza mu Rwanda mu buryo bunyuranyije n'amategeko, kuko bagiye basoma imyirondoro yabo bari mu bihugu by'amahanga, bashyiraho ngo igisirikare kitemewe n'amategeko. Leta y'u Rwanda ni leta y'igitugu, turabizi, ntabwo ishaka gutega amatwi ngo yumve abanyarwanda. Leta niza uburenganzira abanyarwanda ngo noneho bahaye uburenganzira guharanira ubwisanzure kuri mwebwe n'uburenganzira bw'abanyarwanda. Ikindi cya kabiri, iyo babagejeje hariya babashyizeho iterabwoba, noneho bakabemeza kuvuga ibyo bifuza. Umuntu iyo umuhatiye kuvuga ikintu atendera, ubwo leta yaba yizeye neza ko abanyarwanda kuba babahatira kuvuga nk'ibyo bashaka ari wo muti w'igisubizo cyugarije igihugu cyacu, cyangwa ikibazo cyugarije abanyarwanda, cyangwa mubona hakorwa iki byagenda bite leta yakora iki kugira ngo yumve abanyarwanda ko barambiwe n'iki bakorera byagenda bite? Dr. Innocent Ruka, uravuze ngo leta yakora iki kugira ngo yumve abanyarwanda? Leta yo ntabwo ishaka kumva abanyarwanda. Hari leta y'agatsiko, hakabaho n'u Rwanda rw'abanyarwanda, hakabaho n'abanyarwanda. Leta y'agatsiko ni irindi dini. Aha n'umuntu wavuze ati ntimukavuge ngo abatutsi cyangwa abahutu muri iriya leta, ati agatsiko ni ubundi bwoko, agatsiko ni irindi dini, agatsiko ni segiti. Nuko ako gatsiko niyo mpamvu tugomba kukarandura imizi, kandi tukakarandura kose, noneho abanyarwanda tugasigara turi abanyarwanda, ari inyabutatu y'abanyarwanda, tukaba n'abanyarwanda, dushobora no kuzafata icyemezo cy'uko ubwoko tubuvanyeho, ariko agatsiko kamaze kutuvamo. Hari ikintu uravuze uti bafata abantu babashimuse. Leta y'u Rwanda, leta y'agatsiko ifite ikintu yitwaza, nicyo barimo bavuga bati mu mategeko ubu ngubu agezweho y'ikurikiranire n'imihanishirize y'ibyaha, cyane cyane by'iterabwoba, terorisme, cyangwa ibyaha byibasira inyokomuntu, crime contre l'humanité. Bahita harimo ihame mpuzamahanga y'uko ubutabera butagomba kugira imbibi, principe ya competence universelle. Kumva ko twagiye muri Mayotte tukaganira na leta ya Mayotte ifite umuntu w'imfungwa witwa Sankara Karikisi Nsabimana, tukereka Mayotte ibyaha tumushinja. Mayotte mu burenganzira bwayo, mu budahangarwa bwayo, ikemera ikamuduha tukamutwara, ko nta cyaha twakoze, kuko amategeko mpuzamahanga yemera ko uwakoze ibyaha yototera agateka ka muntu cyangwa ibyaha by'iterabwoba mpuzamahanga, crime de terrorisme, ashobora gufatwa y'imbago z'icyo gihugu, agafatwa kandi agacyurwa. Icyo rero nicyo bari bavuga bati bati Rusesabagina hari impapuro zamushakishaga kuva kera, ko ariwe muntu wari umuntu baba barimo batabira nyine bavuga yuko wari nawe wahaga amafaranga FDLR etc. Ubu ngubu yagiye muri FRN etc. ko ari umuntu ushakishwa kuva kera, bakanagerageza kwibagiza amahanga yuko ari n'umuntu wararokoye abatutsi, kandi akoresheje impano Imana yamuhaye n'ububasha yarafite, kandi akanitanga, kandi byari birimo risike. Bakitwaza iryo hame mpuzamahanga ngo ry'ubutabera butagira imbibi, competence universelle. Iyo competence universelle, ubutabera butagira imbibi, cyane cyane mu miburanishirize y'imanza z'inshinjabyaha, ibyaha by'iterabwoba, terorisme, cyangwa ibyaha byototera agateka ka muntu, crime contre l'humanité. Iryo hame mpuzamahanga rikaba ryarasinywe, ryagiye mu mategeko mpuzamahanga, rizanye na statut, icyo bita statut de Rome ya Cour pénale internationale 1998, mu kwa karindwi 1998, statut de Rome de la Cour pénale internationale ICC. Urumva, ariko rero ubundi bihugu byemerewe gukoresha iyo statut de Rome ni ibihugu byayisinya. U Rwanda rero kugeza ubu rwanze gusinya kwemera Cour pénale internationale. Kubera iki rwanze kuyemera? Rwanze kwemera iyo statut de Rome de la Cour pénale internationale nuko u Rwanda ruzi neza ko benshi mu bayobozi barwo rw'iriya leta y'inkotanyi bafite ibyaha bakwiye gukurikiranwaho, kubera intambara bategeye muri 1994, kubera ubwicanyi bakoze mu gihugu imbere,
kubera ubwicanyi bagiye gukora muri Kongo, kubera za incursion bakomeje gukora muri Kongo bica abantu. Hari n'andi mafera akomeye cyane u Rwanda rwagiye rwijandikamo. U Rwanda ruri no mu bintu byerekeye gucuruza imibiri y'abantu, trafic des organes. U Rwanda ruri no mu madosiye yo gucuruza urumogi ku isi, baze no kubigira officiel gucuruza urumogi. U Rwanda rwa Kagame rwanamamaye ibintu byegiye gukorana n'abateroriste, barwakwiza officiellement ko rukora trafic des organes humains. Amadosiye arahari, ntibirabo officiel ariko amadosiye arahari, biravugwa amadosiye arahari. Trafic des organes birahari. None se bari abantu baburirwa irengero, bakeka ko umuntu aburirwa irengero, umuntu w'umusore w'imyaka 25-30, reba abasore muri FPI, abasore n'inkumi bo muri FPI bagiye baburirwa irengero, cyeka ko bamufata bakamujugunya, kandi impyiko y'umuntu igura $200 by'amadolari. Impyiko $200 by'amadolari. Nta bintu bari abantu badakora kugira ngo bashaka amafaranga, basinyanye na shitani pacte yo gushaka amafaranga. None se abanyekongo b'inzirakarengane bica kugira ngo babamurure ku butaka batiyo, bihingiraga imyumbati, biyororera inka n'ihene, ariko aho batuye muri metero 20 munsi y'aho batuye, metero 20 mu kuzimu harimo korodani. Baragenda bakahahimba intambara, bakica abantu, bakagira bate. Leta y'inkotanyi ikeka ko igira umutima. Ayo madosiye yose arahari, n'ibyo tutazi tuzabimenya. Hari ibyo bakorana n'abayisiraheli, hari ibyo bakorana n'abakemba bayobora iyi si kugira ngo bubake ari amazu n'iki, kandi bakabikora bahonyora ikiremwamuntu. Amadosiye rero arahari, niyo mpamvu rero u Rwanda rwatinye gusinya amategeko mpuzamahanga agenga urukiko mpuzamahanga rurira hariya mu Buholandi, akavuga bati nidusinya ko tugwemeye natwe abantu bacu bazajya babafata bakurikirane. Kandi u Rwanda rwabikoze gutyo kubera ko na Etats-Unis nayo yabikoze gutyo. Etats-Unis nayo yanze gusinya statut de l'homme de la Cour pénale internationale, ahubwo leta zunze ubumwe za Amerika zagiye zinegosiya icyo bita délai de grâce. Banegosiya ko babahanga imyaka 7 batarajya muri Cour pénale ngo kugira ngo babanze ikibazo cyo kuhora yohereza ingabo mu bihugu byinshi byo ku isi, kandi hakaba ibyaha mpuzamahanga, ibyaha by'imikotrima muri Iraq, muri za Somalia na abavuze bati dufite abantu benshi bashobora kuba batirimutse bakajya hanze bashobora gufatwa, none ntidusinya amategeko agenga urukiko mpuzamahanga Cour pénale internationale aka kanya mu imyaka 7 kugira ngo tubanze abo tuzi ko bashobora kuba bafite ibibazo tubacira imanza, kandi tubambaye n'ububasha bwo kuba bwasohoka. Noneho ikibazo ni uko imyaka 7 ya mbere yarashize, basaba nanone prolongation nanone indi myaka 7 ku buryo ashije imyaka 14 bigejeje aho Amerika ntizigire ijya muri CPI bidashaka yuko abantu babo bazava. Yaje no muri Afrika igenda itanga amafaranga muri za guverinoma zimwe na zimwe ngo nazo zange gusinya iyo CPI, amategeko agenga CPI. U Rwanda rwarabyemeye, za Sudani zarabyemeye, n'ibindi bihugu wenda ntabwo byo kurondora hano. U Rwanda rero ikimbabaje yaratuze ko ikiganiro twitonde irebana n'amategeko mpuzamahanga ahana ibyaha, ni uko u Rwanda mu gihe rutemera ihame mpuzamahanga ry'ubutabera mpuzamahanga, iryo principe de compétence universelle, ariko rurikoresha ruhanganye n'abanzi barwo. Bakavuga ati twafashe Sankara dukurikije iryo hame mpuzamahanga, kandi ubundi ntibaryemera. Twafashe Rusesabagina dukurikije iryo hame mpuzamahanga, bati nta mipaka ikibaho muri justice internationale, turashaka justice internationale, turayishaka, kandi bo batayemera. Ibyo bintu byose abavoka babona bari abantu barabizi, barabivuga. Ni nayo mpamvu ubona ibihugu byose byahagurutse byavuga ati Kigali sigaho, bishaka kuvuga kuri mu butabera, kuko ubutabera ntubwete. Ubutabera yaba bwabagaho, bamwe mu bari nko bayobora Kigali baba barageze mu mapingo deja, kuko bafite amafera akomeye yaremereye mpuzamahanga, yototera bisha abantu benshi ku buryo ibyo bari nko bavuga ngo turashaka ubutabera, nta butabera. Biriya byose barabikora bahishira ibyo bakoze. Ni dosiye ya Rusesabagina
ejo bundi kuwa gatatu barayitangaje nyine bahamagara abanyamakuru kugira ngo bibagize dosiye ya Idamange ibyamugwiza, kuko yari bahangamiye bati noneho kugira ngo tubarangaze dukore mediatization y'urubanza rwa Rusesabagina. Ubu rero ngo Idamange ngo bazamujyana ngo Indera. Ubu ibyo barimo bakora barabikora bamuzunguza roho n'amagara kugira ngo noneho bamujyane Indera. Noneho akarimbo kajyaga kanyura kuri radio bavuga ngo abanyamutwe gufata urusenda ukishyira mu kwaha, temperature ikazamuka, noneho umuganga yashyiramo icyumvirizo akabona ufite 45 yadoga, akavuga ati umuntu ati aracyanahumeka gute kandi yapfuye. Idamange kugira ngo kumutobatoba kugira ngo bamujyana Indera bazavuga bati uyu muntu yarangiritse amazi yari umusazi n'ibyo yavugaga. Ninde muntu n'umwe ushobora kuvuga ko biya bintu Idamange yavuze adategwa nta n'icyo asoma? Ibyinshi twebwe tubivuga dufite ibitabo imbere yacu turimo dusoma tureba, ariko yavuze ibintu birimo nakamuvamo muvamo bimurimo bagira ngo no yahanzweho kandi ari umuntu urimo uvuga ibintu adategwa. Bagira ngo bavuga ngo afite ihungabana, niba bahungabanye nta munyarwanda n'umuzabye nawe. Niba mutwereke neza, nsabye Ministre Businge amenye neza ko abanyarwanda barakangutse iryo tekinika ryanyu abanyarwanda turarimenyereye. Rutaremara Tito niyo wavuze mumenyere ibintu byo gutekinika imibare, byo gutekinika amadosiye, yarabivuze ni ibintu officiel. Mutekinika ibyo mutekinika, ariko muzatekinika Idamange nta munyarwanda n'umuzemera za conclusion zizava Indera ngo ararwaye ibyo yavuze ntabyemera. Uribeshya rero. Yarababwiye ati muzarya umwungu muzasiba ibamba. Uriya ni Nyagasani yamwohereje ati nitwa nimba ari mukuru ubone. Donc nkubwire ubu rero barimo baravuga batese mama tuzavuga ko tumupresence ku mucamanza bwa mbere ryari. Donc urabona ntabwo arakora icyo bita première comparution, kuza imbere y'umucamanza kugira ngo bamusomere ibyo aregwa, agenda avuga ati ndabyemeye cyangwa ndabyanze cyangwa simbyemeye n'iki. Kandi muri iyi minsi yose mumaranye nk'uko nakubwiye nashakije nabaje ni Kigali, ntabwo ari mavugwa, ari mukagira ahantu kure, ari ku yindi planet. Ubashobora kuba ari ahantu hatabona umwijima utabaho kandi n'abantu basinyanye na shitani. Ubu nibyo arimo. Gusa icyo nizeye niringiye nuko Imana bari kumwe, ko Imana yamutumye, kandi numvise afite ingufu mu mutwe no muri roho ku buryo arakomeye. Ndanifuriza n'umuryango we gukomera, nimuvuga amasengesho, twese tuvuga amasengesho, kuko umuntu ashobora gukora ibyo ashaka, ariko Imana ishobora byose. Imana niyo izi urwandiko yaduhaye. Twiringire rero ukorera Idamange, Imana bari kumwe, ko n'Imana yamuhaye iriya misiyo, kuko ni misiyo iremereye kandi yayishoje neza, kandi biracyakomeza. Kandi byose yabikoze akomeza umurimo Kizito Mihigo yaratangiye, ku buryo yakizitaramurinze nawe bari kumwe. Dr. Innocent Biruka, turegereza umusozo w'ikiganiro twagiranye kuri uyu munsi. Iyo numva leta y'u Rwanda n'ibindi ikorera abanyarwanda ngo bangisha ngo abaturage ngo ubutegetsi buriho, uretse byonyine kuba wowe ubibona ukabivuga ukavuga uti ubutegetsi n'ubwo abagizi ba nabi bagirira nabi abanyarwanda, bahemukira abanyarwanda, barabica. Iyo badahemukira abanyarwanda ntabwo twaba tuvuganya kwigendera Kizito Mihigo, ntabwo twaba tuvuga madamu Idamange ibyamugwiza n'ibyo yakorewe muri iyi minsi, kubera ko avuga ukuri. Ubutegetsi budahindura imikorere mibi, barangiza bakazana iterabwoba ngo barakanga abanyarwanda ngo be kudenosa ibyo bakorera abanyarwanda. Urareba ugasanga abanyarwanda duteze guceceka, cyangwa harasabwa imbaraga zidasanzwe kugira ngo ubutegetsi nk'uko wabivuze buveho. Bwana Dr. Innocent Biruka, urakoze cyane. Urakoze uti abanyarwanda ntibemera biriya ya mikorere, ntibemera kiriya kiboko, ntibemera karagasuzuguro, ntibemera na kiriya kintu cyo gucurika amateka y'igihugu, kuyacurika. Ibyo bintu rero umuntu wari warabyumvise mbere kandi abyumva akiri muto, kandi biramucengera, bigaragara ko nawe yari afite ubutumwa, ni Kizito Mihigo. Yabitangiye akiri muto. Si nibi ngibi yenda byo kuvuga ngo ubutegetsi bwa FPR yarabubonye abona bugenda nabo, ndashaka kuba akina muto
afite imyaka 12-13 yiga mu seminari aho yize ndahazi, yize mu seminari nanjye nizemo. N'abapadiri bo muri seminari nabo ubwabo ntibumvikana kuko yabaga afite gahunda ze, igihe abandi bagiye kuryama Kizito akanyera akajya mu kiliziya akajya kurara umuneko kuri orgue akajya afite imyaka 13 da ku buryo akica amategeko ari kare mu zindi za gahunda zindi. Nibwo tubisobanukiwe ubu ngubu kuko bigaragara ko yari afite Imana namushanye. Ubwo rero ako karengane n'iryo tekinika n'ubugiranabi byaramucengeye, atangira kuvuga bivugira mu marenga. Kizito rero atangira kubivuga, bagejeje basanga batazamucecekesha ukundi, basanga nta n'uwamutegeka ngo amubwire ngo hindura imvugo, kuko basanze nta kuntu bamuhindura kuri gahunda ze batitumwica. Icyo bibeshyeho nuko bamwishe ubutumwa bwarangije gutambuka. Kizito na Idamange urebye banganya imyaka, Kizito no muri 81 wabagize 40, Idamange yaragize 22, urumva bari mu kigero kimwe n'abantu bagikomeye. Kandi rero sinkeka ko banakoranye, ariko bari bafite misi imwe. Rero irwego Kizito yagombaga kuba ariho nirwo rero Idamange yagezeho, bahita bamwihutana bagira ngo bamuzimye, barimo barafindafinda ngo ni umusazi. Ahubwo nagira ngo mbonereho n'uyu munsi tunabwira abakunzi ba Kizito n'abanyarwanda bose yuko Kizito tutazongera no kuvuga ngo turarira ngo turamuririra, ahubwo buri wese nazajya yibuka Kizito Mihigo ajye yishima, ahubwo anashimira Imana ko yamuhaye u Rwanda, yamuhaye u Rwanda nk'inuma y'amahoro y'u Rwanda. Rwose pe Kizito ndumva aho ari, Kizito ari heza kandi yarangije kubyerekana, hari n'abo yatangiye kubonekera. Igitangaza rero kimwe dukoreye nuko aduhaye noneho porte parole umuvugira, kandi nyine nawe kimwe n'Imana aruriya Idamange nawe baramwihutanye rero baramuvuga. Icyo bakora cyose ba Kizito bazabwira mu Rwanda, ba Idamange bazabwira mu Rwanda. Uyu munsi rero w'isabukuru y'umwaka wa Kizito ndagira ngo twumve ko ni intsinzi y'abanyarwanda ibonetse, kuko Kizito aragiye, haje noneho Kizito plus, Kizito wisumbuye noneho uje gukomeza ibyo yari yatangiye. Idamange aho ari aracyahumeka, ndifuza ko akomera, Imana ikomeze imube hafi, Kizito akomeze amube hafi, n'abanyarwanda tumube hafi. Natangajwe n'ukuntu atarimo avuga mu makuru cyane, bigaragara yuko bari yaranje bamushyira ahantu mu kagiro ku buryo nta munyamakuru umugeraho. Ni ukuvuga ko agatsiko gashobora ubu ngubu kumuvugaho ibyo gashaka, bikaba aribyo byajya mu makuru, ariko nta munyarwanda n'umwe uzabyemera. Baravuze ngo bazamunyanira ngo bamwereke abantu b'abasipesialiste ngo bamusuzume ngo nibasanga ngo yarahungabanye ibyo kumurega no kumujyana mu nkiko babiri. Nicyo bagira ngo bagerageze ko bazi ko umunsi bamugerera imbere y'abacamanza n'ibyo yari yashatse gukikira ejo bundi byose baratinya no kuzamujyana mu rubanza, bagira ngo bamunyize y'ubusamure. Ndagira ngo mbabwire yuko bizabahama kandi tuzabibabaza. Noneho uravuze rero Felicien, navuze utese uti leta binyibukije amagambo ejo bundi Kizito Rutaremara yavuze na bwana Padiri Nahimana Thomas yaramuhamagaye. Ndagira ngo mbanze nshimire Thomas Nahimana kuko yaramuhamagaye kandi sinzi uburyo yabigenje ariko aramwitaba. Noneho Kizito Rutaremara kandi uzi ko niwe ushinzwe ingengabitekerezo, niwe mukuru uhari hariya, niwe utanga igitekerezo, ni nawe watanze igitekerezo shingiro ry'iriya ngoma. Noneho natangajwe n'ukuntu yararimo avuga ngo ngiye ntabwo navugana nawe ngo kuko utemera jenoside, kandi bavuganye iminota irenga 20 ariko yavuze ngo batavugana. Amagambo rero yavuze rero sinzi mba twabona umwanya wo kuyagarukamo hano yose ndayafite. Byumvikanaga ko neza iriya ngoma yarangiye, babarabunze imitima, ngo ntabwo navugana nawe ngo kuko wowe ngo wishimira abapfuye, ngo wishimira abapfuye. Badira akamubwira ati mwatweretse Kagame ko Kagame ari perezida w'u Rwanda, ati none se nimba mvuze ko perezida yapfuye n'igihe namwishe mwamutwereza, ati none se ati kubera iki wishimira abapfuye, ati wishimira abapfuye, ati wowe ukora na Idamange, ati wowe n'umwe na Idamange. Amagambo yavuze birumvikana ko iriya ngoma nta kigihagarariyeho. Muravuze rero
se ati ngo mativite byayo abanyarwanda nibasunika igikamyo bakirenza umuhanda. Abanyarwanda nibasunika igikamyo bakirenza umuhanda. Iriya leta n'urukamyo rutakidemara, n'urukamyo rwazimye, nibarusunike ruracyatonoma gusa ariko ntirurenga umutaru. Abanyarwanda nibishyira hamwe barusunike. Hari abanyarwanda bahagurutse yitwa CNRD FRN, hari intarumikwa za FRN ziri kuri tere hariya zerekanye inzira. Abanyarwandakazi nimutize umuririzo ntarumikwa maze musunike urwo rukamyo rukoreza rwibirando rugere mu kabande sije wahera. Nicyo gisigaye nta kindi, naho ubundi turimo turatinya baringa ndahiriya leta yararaye. Yewe ni baringa koko. Perutse kumva ngo hari isoko yasenywe yari ubutaka ngo bwa se wa Kabarebe rwose mu mavutire y'iyo umujournaliste yamaze ati ise wa generali bati rwose wa generali. Hanyuma bajya no kumukorera interview na uwo ise wa Kabarebe aravuga ati bari barisenye ariko twarasabye baza uriya minisitiri wa interieur Shyaka yaje abishyira aduha uruhushya rwo gukomeza gukora ngo bazongera bubaka ibyasenywe. Ariko tekereza kubona batinyuka kujya gusenya, kujya gukora akaduruvayo ku butaka bwa se wa Kabarebe. Icyo si ikimenyetso cyo. Ubundi mu Kinyarwanda baravuga ngo uhagarikiye n'ingweko aravoma. Ubwo ariko ni umugani w'Ikinyarwanda. Noneho ubundi ngewe nkora Ikinyarwanda ariko nyemerere noneho mpere kuri icyo ngicyo n'ibindi bivuga nti none so yangu yari guhagarikira uvoma nimba itagera cyangwa umuntu amaze nko kuyitera icumu wavomaga byakugendekera gute. Uruvuga abanyarwanda ko ari miliyoni 12 n'abanyamahanga mu bihugu duturanye batinyaga umuntu umwe witwa Paul Kagame kubera impamvu nyinshi, kuko atangiriye ntambara, kuko afite n'uruti ruteye ubwoba ukuntu ameze. Ni umuntu ufite ubugome, ni umuntu w'umunyenzika, ufite na bwa bwenge, ariko bwa bwenge bwica. Inyamaswa nkindi ishobora kugutegereza ahantu ikahagutegereza kugira ngo uzakwice, ikahagutegereza kugeza iminsi igashira ikaba yanahagwa ariko igutegereje. Nawe niko ameze. Umunyenzika ni umuntu uteye ubwoba, ni umuntu utarekwa kandi umuntu udatinya kumena amaraso, ni umuntu wica udatinya. Iyo ubona yaratinyutse gutanga favor ngo bice Kizito kandi bamufate bamukore biriya byose kandi yarigeze kuba umubyeyi we. Kiriya kintu cyo kubona nahize amanjye yabaje ati Alexia Mupende Uwera umwana w'umukobwa azize gukundwa, bamujije yuko Bertrand Ngingoma umugabo wa Ange bigeze gutegana imitego, none baravuga ati ntibishoboka, batongo bagomba gupfa. Byose ni ibintu biba byemejwe hejuru. Reba abantu bakoranye batabaranye na Kagame yanyonza akabica. Ni umuntu rero ufite sinzi nimba hano tugira inyama yitwa umutima wahafite umutima, sinzi icyo afite cyakora nagende rwiza. Ni hahandi umuntu uwo ari we wese n'abahitiranye n'abandi baragiye nawe rero nagiye. Abanyarwanda rero kuva bumvise ko Kagame atajyanye, kandi ubu nta munyarwanda n'umwe utazi neza ko Kagame atajyanye. Baratinyutse ntacyo bagitinya. Ubu Kabarebe baramuzi, Kabarebe ni ihene iri aho ngaho yirirwaga ikora amarorerwa mu ngo, mu bari n'abategarugori b'u Rwanda arazwi. Ni umuntu w'umwicanyi, cyakora umuntu w'umwicanyi. Y'ubwicanyi byo yarabikoze mu Uganda, abikora muri Kongo, abikora mu Rwanda. Iriya batayo 157 yari komanda wayo, batayo 157 niwe wari komanda wayo mbere, noneho yiza kujyamo babingira niyo yakoze Kibeho. Donc uriya muntu kubyerekeye by'ubwicanyi ni ntagereranywa. Ibyo bakoze muri Kongo, no muri Kongo bagomba kuba chef d'état-major general wa Kongo Kabila kibatinya, noneho baramwirukana. Kabila perati nimudukinguruke twaratsinze nimusubire wanyu, kuko bari nko bica
abanyekongo bica bazarira kugira ngo bashyireho ibyabo aribo chef d'état-major, noneho barataha organisateur juillet bajya mu Rwanda. Intambara ya RCD Goma itangira ku itariki ya 4 z'ukwa munani, no kuvuga ntibyarengeje n'icyumweru kimwe abonye baratera ari RCD Goma, none intambara yo kuvanaho Kabila pe. Ibyo byose Kabarebe yakoze amadosiye, bavuga ko urebye muri Wikipedia bavuga ko Kabarebe niwe mukadre wagize nationalité 3, yabaye umukandi ukomeye ukora muri renseignement ukomeye uko ari mu renseignement ari umofisiye, aza mu Rwanda umunyarwanda, none ajya muri Kongo nanone aba chef d'état-major general wa Kongo. Umuntu wagize mu karere nationalité 3 uciye mu ijambo ryo ryerekana faiblesse yabiye mu by'abanyafrika. Ni faiblesse, ariko nanjye ubwo ngubwo ngize amahirwe Kabarebe akaguma akabaho, ye nazamubaza nko mu rukiko nkamubaza nkambwira nti ibanga ryawe ni irihe kuko wabaye umuntu w'umuganda ukomeye ugacyuka umunyarwanda ukomeye ugacyuka umunyekongo ukomeye, kandi nta procedure ntiwigeze ukora n'imwe yo kwihakana nationality y'Ubugande na nationality y'abanyekongo, kandi hose warakoraga imirimo bafite uri umunyarwanda, uri umugande, uri umunyekongo, uri iki? Iki kibazo nazakimubaza nashyizemo ikanzu kandi kugira ngo ansubize. Niyo mpamvu Evode yarabivuze ati ni agatsiko k'amandi yitwaje intwaro, Idamangi yarabivuze ati ni agatsiko k'amandi yitwaje intwaro fara. Donc ni abantu, ntabwo rero Felician ntabwo bari ari bo bazahinduka cyangwa tuvuge ngo twabashyiraho pressure n'iki. Rubanda nimenye ko isaha yabo yarenze, none rubanda ihaguruke yafata bimwe yagenda n'ibiganza bisa, ariko bavuga bati ni muveho, ni ugusundura nk'usundura urukamyo rwazimye ruri aho ngaho rugahita rwibiranga mu kabande nta kindi. Abanyarwanda barumvira ku buryo tekereza ibyo kuba tuyobowe n'intumbi, nta kindi gihugu cya Afurika nubwo byabaho ngo byemere ngo bikunde, ariko mu Rwanda birakunda. Ni ukuvuga ngo nuwazana ifoto ya Kagame akayishyira hariya, abanyarwanda bavuga bati perezida arahari, nimuceceke nimwubahirize ibyo babwiye. Abanyarwanda ntibipakurura umuco wabokamye wo kubaha, bagakabya ubucakara, ubupfukama, ntibipakurure, nibazebe urugero FRN imibaha, hanyuma bayikurikire, hanyuma bayitere ingabo mu bitugu, hanyuma duhindura amateka y'ikiriya gihugu, twongere dushinge u Rwanda rw'abanyarwanda bose, kandi twongere dushinge ubuvandimwe, twongere tunywane nk'uko byahozeho kera. Aya mabanda atuve mu zuba, kuko niwo bimakaje umuco w'ubwicanyi n'ubugome n'ubwiko bugiye kunegura imbaga y'abanyarwanda rwose. Nanjye niko mbibona, FRN niyo ifite urufunguzo, niyo ifite igisubizo cyo ibibazo byose biri mu Rwanda. Donc duhamagarire, cyangwa abantu biga barayibonye, none se nkuriya Idamangi yarahagurutse nk'uko Mihigo yahagurutse, we akabicisha rwose no mu ndirimbo ku bintu biri conciliateur, ariko uriya warahagurutse ati nimuhagarare turi abanyarwanda twese. Madame Mutega, ndashima n'abantu baba nakwita leader d'opinion, abantu bafite ijambo muri iriya sosiyete, umuryango nyarwanda. Ndavuga bari abasore n'inkumi b'abanyamakuru, Madame Mutega ubarebe, ni abantu benshi batarageza ku myaka 30 bahari bari mu itangazamakuru, abantu b'abasore bari b'abapasiteri batarageza imyaka 35 barimo bavuga ahantu barahari. Abanyarwanda, umuryango nyarwanda uri muri ivugurura, barimo baravuga. Wenda wavuga uti umuntu nk'Idamangi we ntasanzwe, kuko biragaragara yuko afite vitesse, afite ikintu cy'urumuri yerekanye, n'abamufite nabo ndumva bagomba gukora attention, kuko ntibamutwara uko babonye, nta nubwo byabakundiye. Ariko usibye nawe hari n'abandi bamuri inyuma babase banamuciye, banamugwa mu ntege batararenza imyaka ingahe, abapasiteri ariko sinzi ngo Mubavu TV cyangwa iki ukaraba ese nkuriya musore Bahati Innocent urabona yenda sinzi
nimba bataramwishe ariko wumvaga ubwenge urabona ibintu yavugaga wumvaga bimahe umure bihanitse Nyagasani abantu bajya ariko simbyumva ucuza u Rwanda trezor nka ziriya ni ukuvuga rero baribeshya urumva nk'uwo Anastase Shyaka yagiye kongera asubiza uwo nguwo kandi ahubwo nabwo mbona nahise mvuga ntese uwo se wakabare aza kokepa amasoko se kubera urumva ibyo byose rero ni ibintu bidafite ireme bidafashe kuko n'uwo mwana we Kabarebe nta kindi yakorewe u Rwanda usibye juste kuba inzobere mu kwica abanyarwanda no gucurika abanyarwanda. Umuntu wavuze ngo u Rwanda ruheruka kubaho muri 59 ngo hagati ya 59 na 94 u Rwanda rwari rumeze nk'umurwayi uri muri coma profond none ngo akaza gukanguka 94 inkotanyi zifashe igihugu ariko urumviye donc ni ukuvuga ngo tubwire abanyarwanda mumfashe tubwire abanyarwanda kwisa yo kwibohora yarageze tukabwira tuti hari abateye intambwe kandi berekanye ko bishoboka kuko FLN imaze imyaka 2 imbere mu gihugu baritonze kuko bazenda ko abanyapolitike bazageza aho bagahuza hakayanikirano ya dialogue nyarwanda ariko bigaragara yuko zagatsiko zananiwe kubatsinsura byarabananiye kuko aho babasanze aho FN basanze hose bahita bakizwa n'amaguru kandi ntihari n'ubundi ikizakurikiraho nuko bazajya muri FN bose bazajya muri FN u Rwanda rwose ruzaba intarubikwa. Dukomoje kuri FLN nibutse ko mu mwaka wa 2018 hari abanyamakuru babiri bafungiwe ko ngo bavuze ko Nyabimata FLN yaje abo banyamakuru barafunzwe kubera ko bakwiza ibihuha kandi baracyanarimo kandi bari bakatiye hari imyaka 2 ariko baracyarimo no urumva ko harimo n'ikintu cyo kwivuguruza baravuga bati FLN ntaye hari ariko none bakamushura urubanza umutwe w'iterabwoba n'itegeko rihana iterabwoba urabona rya tegeko ryo mu Rwanda rihana iterabwoba ryatowe ku itariki ya 30 z'ukwa munani muri 2018 FLN yari yatangiye mu kwa gatanu muri 2018 Nyabimata ya mbere yabaye mu kwa gatanu mu gatandatu 2018 noneho inteko ishinzwe amategeko itorera itegeko rihana terrorisme rihana ibyaha by'iterabwoba inteko ibitora ku itariki ya 30 z'ukwa munani ni ukuvuga ni itegeko ryatowe kugira ngo ribe indi ntwaro yo kurwanya FLN kandi ntacyo rimaze nta n'umuryenga ishyira abanyarwanda bose baratererwa mu bitugu FLN kandi bamenye yuko buri wese azatanga umuganda ukwe ariko urugamba rwo kwibohora rw'abanyarwanda twese. Umwarimu ashobora gutanga umuganda uko utajya kwiga akavuga ati yewe uyu munsi izane zigendwa yewe sinjya gukingurira ya shuri reka ntaho nabona nyura. Umuhinzi mworozi azatanga umuganda wo kwata atirore se ndajya guhinga kandi ati amasasu hari amahindu y'amasasu byisindanyura he. U Rwanda abarimu abakozi ba leta abacuruzi abagira bati niba hagarara icyumweru kimwe gusa bakavuga bati ndabona ibintu byakomeye agatsiko kazashaka aho kamenera nk'uko idamangira ati ndabategetse nimuveho kandi mushaka umuhungi iriya leta yararangiye isaha irageze ngo abanyarwanda babyumve dufatanye rero kubibumvisha kandi batagiye kubyumva usibye ko abanyarwanda baritonda barabyumva gake ariko ubu ngubu Idamange ari mu maboko y'ababisha hari undi Idamange ugiye kumukora kimwe nuko Kizito yagiye Idamange akamara umwaka yitegura Idamange akabasoza abo rero hari undi Idamange number 2 nawe ugiye kuza we azaza ari rurangiza kuko Kizito yavuze yitonza avugira mu ndirimbo Idamange ari umuntu uri umwanda ubabwiza ukuri kwamba ubusa noneho uje gukurikira Idamange waraza ari umuntu uri mu bikorwa.
Felicien wagira icyo bivugaho. urakoze madamu Chantal Mutega, twagize ikiganiro cyiza, umutumirwa wacu yatugejeho ibintu byinshi, urumva mwafata umwanya mugasoza nta kintu wongeraho kuko ibyo yavuze byose ni byiza kandi reka noneho ngenda mubaza akantu gatoya ukurikije isesengura ryawe urabona bihagaze bite mu Rwanda ubu ngubu, urabona bimeze bite uko ubibona, watanga ishusho y'uko ubuti yewe nkurikije nyine Damange wahagurutse kuri anniversaire ya Mihigo, nkurikije iby'urupfu rw'uyu nguyu, nkurikije iby'abanyamahanga bari basubira u Rwanda barutegeka rwose, bararutegeka kurekura Rusesabagina, urabibona ute? Waduha ishusho gato ku Rwanda mu magambo make, uko ubona ubu ngubu n'ukubona ndetse situation actuelle uko imeze ubu ngubu n'ikigiye gukurikiraho, wenda niba hari icyo ubona. urakoze madamu Mutega, ikintu navuga nakirina mu magambo abiri, hari ishidikanya hakaba n'ubwoba. hari ugushidikanya gukabije, ugushidikanya gukomeye, hakaba n'ubwoba. ugushidikanya n'ubwoba biri mu gatsiko kuko reba amagambo abantu benshi bamaze amezi bababwira, ndagira ngo nka Padiri Nahimana ariko n'abandi, noneho ukareba Idamange yababwiye, Idamange yaravuze ati CNLG niveho, ariko nta kimarira abacikacumu, ati abacikacumu barapfa, CNLG ntikopfore ikirirwa itoteza abandi bantu, ariko abo yitwa ko yaje kurengera bakicwa ku manywa y'ihangu, bakicwa bakanyagwa. ati transparency niveho kuko kirica, abanyarwanda barapfa bakaburirwa irengero, bikavugwa n'imiryango mpuzamahanga, ariko transparency n'iki kivuga aho ugasanga Ingabire Marie Immaculée yirirwa avuga amagambo ajya mu rwego bati nawe ubwe bamukoze mu jisho, yica umuntu w'umukozi we amakoneni baramwica, ati kugira ngo bamuhe gasopo, noneho ubu yabaye wowe, noneho nawe yabaye vuvuzera wa leta. ati transparency mu Rwanda nayo n'urukozasoni niveho, ati leta niveho, ati murica murasenyera abanyarwanda, ati murafata ibyemezo nk'iby'abana mutareba ingaruka zabyo, ati tuyobowe n'umuzimu. yavuze amagambo ku buryo ubu ngubu abari mu gatsiko mu nda y'ingoma, iriya nda y'ingoma nibo ubwabo ubu ngubu bafite ubwoba, bakaba bafite n'ishyi. afite amakuru avuga ko na James Kabarebe ubwe ari indembe, kandi ayo makuru ndumva ari amakuru afite ireme. mfite n'amakuru avuga yuko na Kazura chef d'état-major general nawe ubwe hari za groupe zitamushaka kuko bazi yuko ari umwe Jeannette Kagame, kandi bakaba badashaka uriya muvuno wabo ngabo badutse mu Burundi. harimo icyo rero ntabwo dushaka icyo kintu cy'abanyarwanda baciyemo ibice, bari mu Rwanda, baravuye mu Bugande, baravuye mu Burundi, baravuye mu hehe, n'iki turashaka umunyarwanda umwe. ako gatsiko rero niko kazanye n'icyo kibazo cyo gucamo ibice abanyarwanda. ari nayo mpamvu nayo Idamange yumvise avuga ati turambiye ingoma leta itera abanyarwanda, iryanisha abanyarwanda kugira ngo ikomeze yicaye ugaka. ubu rero ugushidikanya gukabije n'ubwoba bukabije buri mu gatsiko. yarababajije Idamange ati muzahisha umurambo kugeza ryari? kuko umurambo ni ikintu kiremereye, umurambo uraremera kurusha toni ya beti. kuba ufite umurambo ntushobora kunywa n'amazi ngo amanuke. muzahisha kugeza ryari? muzakomeza kurangaza abanyarwanda mukoresha ikiboko kugeza ryari? yarababwiye rero bafite ikibazo, avuga ati ese ubu tunyure kugira ngo noneho tumushyingure, none se tuvuge ko atsitaye akaba apfuye, tuvuge se ko agonze imodoka, tubigire ubu rero gushidikanya kuriwa. hari igihuha cyari kivuga ko ngo na Ange Kagame yashatse kwiyahura, ariko njyewe ntabwo nimba mu bihuha, ariko aravuga ibintu byinshi ku buryo ahubwo abanyarwanda wenda barashonje n'ifaranga ntaryo bafite kuko bararibambura, ariko ugushidikanya n'ubwoba biriwa. abanyarwanda rero ikigiye kurikiraho nuko bashyiguka, kandi ku rucunshu, intambara yo ku rucunshu yatangiye mu bintu bimeze nk'akantu k'agatendo k'umukino,
hari hashize igihe abantu bari ku ruhande rw'umwami Rutarindwa barebana y'ingwe n'abantu babogamiye kuri Kanjogera na basaza be, ni ukuvuga Kabaye na Ruhinankiko, bigaragara ko bahanganye. Ni ukuvuga kote y'Abega, ingabo z'Abega, ni ukuvuga umugabekazi Kanjogera na basaza be barimo Abiru, Kabaye na Ruhinankiko bari Abiru. Kabari babanje gufata umuntu nk'abisa bagarura bituri bamwohereza ku rugamba, yagenda agwayo ishangiye, ariko bagira ngo bakokoreho amaboko umwami Rutarindwa yinya cyane, wari wasigaranye ingoma kandi legitime. Uburyo rero hari amaze iminsi barebana y'ingwe, noneho rukambikana, rwambikanye mu bintu by'agatindu by'umukino bitangaje uburyo intambara yatangiye, ngo abana barimo bakina umupira, noneho ngumanya nko haraje inzuki, abana bariruka barimo bakina mu miharuro, bariruka noneho ku buryo hari tension, hari uguhangana no kurebana rero, ku buryo bamwe bavuze bati turatewe, abandi turatewe, noneho imyamba itangira kujya, intambara biratangira. Nagira ngo mvuge rero ko rero mu Rwanda abanyarwanda ni mobilize, abanyarwanda no kuvuga ibi ngibi dukora byo kuvuga ngo turi mu bukangurambaga, kuvuga ngo uramobilize abanyarwanda no kubasuka, abanyarwanda ni mobilize, abanyarwanda babuze imbarutso, kandi iyo mbarutso rero irahari, efeni irahari. Nagira ngo mubwire yuko mu Rwanda ubwoba no gushidikanya byarimutse, biri mu gatsiko. Abanyarwanda baracecetse, inzara barayimenyereye, ariko abanyarwanda barashaka u Rwanda rwabo. Abanyarwanda kugeza ubu baritonze bategereje imbarutso, ariko imbarutso ndababwiye ngo iraje irahari. Ubu gushidikanya no kurebana y'ingwe biri mu gatsiko. None yaravugaga ngo Kabarebe ngo ndabigusabye, ariko ntabwo ariwe yavugaga, yaravugaga ati mwitoremo ingenzi, nta ngenzi rero mu gatsiko ntayo. Ubu ngubu ubutegetsi ni ubwa rubanda, ubutegetsi ni ubwa rubanda, ugushidikanya n'ubwoba biri mu gatsiko. Mubwiye ko iki gisibo turimo kiratuzanira za surprise nyinshi. uvuze neza rwose, iki gisibo turimo kiratuzanira byinshi bidutungura, bidutangaza. Ntabwo ari ukubera ubusa iyo yagiye hakaba hashize umwaka yaradusigiye intumwa yindi, asigara mu mwaka wose yagiye amwigisha agira ati arahagurukana Bibiliya. Kandi mwibuke ko Idamange yavuze ko yagiye igihe bajya gushyingura Mihigo, yari ahari igihe yavuga ati sinerije abo ngabo ngo bararengera abacikacumu, barihe ko nta n'umwe waje no kumushyingura. Ureba uwo mujinya warimo, wa mujinya mwiza, arahagurukana Bibiliya ati dore intwaro yanjye ndabarashe, guverinoma n'ibivaho, nimwegwe ndabategetse. Transparency wowe vaho, leta nimwegure ndabategetse, dore Bibiliya ndi intumwa y'Imana. Banyarwandakazi, Banyarwanda, ishidikanya n'ubwoba nk'uko Dr. Biruka amaze kubitubwira biri mu gatsiko. Referendum irahari, nimuhaguruke. Abanyarwandakazi, Banyarwanda, mwakoze kuri iki kiganiro cyiza cyane, ibisobanuro byiza cyane bya Dr. Biruka, Secrétaire Général wa CNRD FLN, ariko turabakangurira koko kwegera FLN mukayagira icyizere, kubera ko niyo ibafitiye igisubizo kandi ntisinziriye, kandi bari iruhande. Nimuhaguruke. Mwakoze kudukurikira. Felicien, wafata akanya gato gasoza ikiganiro. Nongeye kugushimira Madamu Chantal Mutega, ndashimira abadufashe kuri tekinike, nkashimira umutumirwa wacu w'Imena Dr. Innocent Biruka, nshimira n'abanyarwanda bose bazakurikira iki kiganiro, kandi tukibyaza umusemburo wo kugira ngo twese tuzabone impinduka twifuza nk'abanyarwanda. Murakoze, mugire amahoro y'Imana. ariko yahezemo haracyari intwara zikigendera ubuntu zasigaye